Ngitwa no muri ga mazina g'abuzukuru ba shitani nari mbarimo. Wari umwuzukuru? Uwurukundo Jean Bosco wo mu murenge wa Busasamana mu karere ka Rubavu ni umwe mu bahoze mu itsinda ryiyise abuzukuru ba shitani, bambura abaturage ndetse bakanabatera ibyuma. Jean Bosco we kimwe na bagenzi be bahisemo kuva muri iryo tsinda, ahubwo bakayoboka kwiga umwuga wo gusudira. Bavuga ko ari byo bibaha amafaranga, bitandukanye n'uko bari bameze batunzwe no kwiba, bagasaba abakibirimo kubireka. Wibuka? Hari igihe ubushomeri bwapfataga ngashamuza abantu amatelefone, ntarangiza ngitwa no muri ga mazina g'abuzukuru ba shitani nari mbarimo. Wari umwuzukuru? Twarabikoraga tunari abuzukuru ba shitani, ariko ubu ngubu nabivuyemo. Ubu ngubu wize umwuga. Kubera iki watinyutse kuza kwiga umwuga? Impamvu natinyutse, guverinoma y'u Rwanda ivuga yuko uwo ari we wese atinyutse yagira icyo ageraho. Ubwo nanjye natinyutse, ndavuga ati guhera umuntu w'umusore kubona ari gukora imirimo mibi, uwashaka yaje kwiga imyuga. Rero kuva naza kwiga nabonye inyungu nyinshi yabyo, kuko nta bumenyi ntari nsanganywe. Ubu nibura nshaka kubona ibikiraka, abana ntibaburare, kuko mfite umuryango. Umwuga ufite akamaro. Njye ndashishikariza by'umwihariko ubuyobozi gukomeza gushishikariza urubyiruko kwiga imyuga, kuko imyuga ifasha umuntu kwikorera adategereje gushaka akazi. Bose ndabagira inama yo kureka uriya mwuga kuko si mwiza. Akenshi iyo bagufashe barakwica cyangwa bakagufunga. Bose bakaza bakayoboka umwuga wo gusudira ndetse n'izindi zitandukanye, kuko ufasha urubyiruko mu kuva hamwe biteza imbere. Ishuri rya Saint Martin Gisenyi TSS niryo ryakiriye abahoze muri iri tsinda ry'abuzukuru ba shitani, maze bigishwa umwuga. Evariste Tuyisenge, umuyobozi w'iri shuri, avuga ko babanje kujya babaha amasomo abagaruramo ubumuntu kugira ngo ibikorwa bahozemo bibavemo. Bageze hano twagerageje kubigisha, hari indangagaciro twakomeje kubigisha, ntitubahe imyuga gusa, ahubwo tukabahereza n'amasomo abagarura ubumuntu bwabo, bakagira indangagaciro, ku buryo ki bagiye gusoza bumva ko noneho wa mutima wo gusubira hahandi batakiwufite, ahubwo bafite icyerekezo cy'iterambere. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu, Emmanuel Simpeze ushinzwe uburezi muri aka karere arasaba abakiri mu buzukuru ba shitani kubivamo. Abakiri muri ibyo bikorwa nuko twabasaba ko babivamo, kuko ubuzima bwabo burahangirikira, kandi ubuzima bwaho ntawe baba babwerekeza. Ndetse ni n'ingero nziza zo kuba twafata aba bana bakajya bajya kubaganiza, bakaba batanga ibiganiro, bakabereka ko n'abari byo bari barimo ariko ko babivuyemo. Muri rusange, usibye abasore batatu twasanze aribo bahisemo kwiga umwuga nyuma yo kuva muri iri tsinda, ngo urugendo ruracyari rurerure, ngo kuko hari n'abandi bakiri muri iryo tsinda ry'abuzukuru ba shitani usanga badasiba kwambura abaturage bo muri aka karere. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda.